ndombye n'utankunda ibyo ndimo byose nka nabyihorera urabona ikintu warutumye nk'urwa Rwanda koko ntabwo wajyusa kumufasha so ramufasha cyo yana abantu bo gufasha he ako sikoresha bundi nanamenye ko yaje ashe mu rugo urumva aje kujya ngo giye byabwira William kandi William yaranahari agahura na Murenzi Murenzi aramusubije inyuma urumva ibibazo nk'uwari nkoreye asanga ndi mu misero nkingi yo gusimbagurikana n'umugore koko naramubwiye ko nahindutse nzabyitwara mone banwana emera nka pata na ruge urakurikiye aho kugira ngo umwe abisundi cyangwa se bari gukundi kuntu bashobora kubitwara ahubwo wagira ngo nibwo umubano wagize ute wiyongereye ntekereza ikintu France yirukana kuri Deo kirancana se kibi se kibi we Deo ntanzu umugabo wiwe yifite inzu amafaranga barayafite oya na nakabaho ko kwicaraho mu nzu Deo nta nurubaho mu nzu nta numukeka none so byase ne umva rero ntabwo ngiye ngamije kukudodora ibyo byose umva cyangwa nawe wabonye ariko ayo mazi uza gutira Deo amazi kubera kuri umuturanyi ko hari ibintu rero ukabona bizakubyarira amazi nk'ibisusa mugani wawe nk'uko uza kwaka amazi ko tayiberwaho robine ziri nubwo waba wabuze amazi uko gatuza ariko ugahanga kawuka karenda urugo nyabo umva umugore yaranyishe muhanda ambwa ngo cyangwa ngo uramukunda ngibiki nibiki ndahube njewe rekare umva uramuhungu ntago namukunda habe na gato nge ndu mu mama oya ariko ashobora kureba nawe ugashobora kuba karimo njewe nawe ucara rekare umva reka nkureka nge nibyo ubuturanye niki niki umva reka nkureke menye ntarondogora reka mbe ngiye reka genda uramutegereza nyine nawe ntarunga musana hana nibyo kandi nzabizirikana byose nubikora nzakubera byose bifuza mu buzima kandi nzagukunda iteka ryose thank you bivuga ko mu gihe cy'umwijima nzaba mari kubwaga usiri kandi ntumbeshye ya banumva iyo turi kumwe amagambo aba yabaye makeya ariko yaba byashoboka kukirebera umutima wanjye ukuntu ngukunda byashobokaga yabaga wabishobora ushobora kureba mu mutima sheri kurebamo cyangwa kwiberamo kurebamo okay ntabwo mfite namaje kugutuza mu rwose nk'uko Imana yadutuje mu isi niyo mpamvu mbora nkubwira ko urakarabo keza gatatse umutima wanjye sheri nizeye ko ibintu mbwira utambeye ya kandi ujye ubasha kuvuga isezerano uzabasha kurinda Imana ndabizi izamfasha guhora ndinda isezerano ryanjye niyo mpamvu Imana yatugize abatware kandi abagabo abarinzi b'imitima yanyu nzakurinda neza kugeza ku iherezo urakoze nanjye ndagukunda kandi nzakomeza gukunda ya ntabwo nzakubabaza sinzanatuma amarira ashoka ku matama yawe kubera ko namaze kuguhitamo nk'umwe rukumbi kandi uwanjye w'ibihe byose urakoze abe tuba wishimye iyo turi kumwe I love you more. Uyu munsi ntibashaka kujyana ahantu heza nta kibazo uritegura mu gitondo ego ndahari pe ushaka kumpara ndagusa nkeneye isezerano rimwe kuva iwawe ukeneye nkeneye isezerano rimwe gusa ndikubwire yego urasezeranye nta kibazo uzigera nshinga inyuma na rimwe
ufite ikintu cyambabaza mu buzima bwanyu. Cyero urabizi ntabwo nabikora. Nanjye ntabwo nabikora Sheri. Ntabwo nabikora. Nahisemo kugutunga wenyine mu mutima wanjye. Ngagenda witegure mu kanda gusoka ni surprise. Sameza. Bye. Ariko kuko kubi bizarangira ryari. Byibuze ngo nongere nsubire mu bihe nahozemo. Ndibuka uburyo narimeranye na Toni tukibana bwa mbere. Tubanye neza, duseka, dukina. Ariko noneho ndeberaho ibihe bigeze. Sumana, washubije ibihe inyuma byibuze, ibi ngibi bikarangira. Ngira nkabana n'umugabo wanjye amahoro. Ejo rero nashatse kugera kwa Wiriam. Kubera cya kibazo cyuriye mugore na wa mwana. Ngo se. Ejo wagiye kwa Wiriam. Nashatse kujya yo uwa muhungu wanjye arantangira ambuza hepfo ambuza haruguru. Kandi ikintu kimbabaje. Nuko yambeshye akambwira ngo ntawe uhari kandi Wiriam yaraniciye muri salo. None rero muze wakoze amakosa ko wakoze amabara. None simuze ko ibintu byose numva ngungisha inama noneho byagenze itego cyo tangishije inama muze nako wagombaga kujyayo nako wagombaga kujyayo kubera ko ngendaza no kugusobanurira impamvu muze hari igihe dukora ibintu tuzi ko hari tugiye gukemura ikibazo kandi tugiye kugiteza buriya ejo wari ugiye gukora amabara Wiriya muse aba yaramenye nye ko hageze. Sinzi niba yarabimenye cyangwa atarabimenye. Ariko icyo nzi. Wabonanye nawe. Ntabwo twabonanye kuko uriya muhungu wanjye arantangiriye cyane. Arantangira aranzitira ariko amakuru naje gukurikira nyuma. Yambujije kujyayo kubera bwa burakari. Urumva ko ikibazo cyari kuvuka wa mugana. Muze. Ariko noneho yari yicaye muri salo. Reka ngubyize ukuri. Uzi buri ikibazo wari ugiye guteza. Ese muze. Ibintu wabigendesheje gake. Kuki ibintu ushaka ko bikubita bigahita birara? Erega n'uburakari n'umujinya nanjye sigiye kandi umujinya utari byinshi. Oya, ugomba kujya ukontorora umujinya wawe. Ibyo kuvuga ngo n'uburakari ushobora gukora amahano ukibuka wakoze. Ariko muze wari uzi ko murenzi kuba ari muri uriya rugo akora hariya atari uko abashaka amafaranga. Icyo kintu urakizi? Abashaka kuba iruhande rw'umwana we. Ubundi ufite izihe mpungenge? Ndese akora hariya akora hariya ari mu rwego rwo kugira ngo acungane n'uriya mwana uri hariya cyo akora hariya suko akunza akazi ko mu rugo sibyo ni umusore hari nakazi yagiye abona nari nange ako nagiye mbona akamurangira kaka kanahemba n'amafaranga menshi ahubwo bakavuga ati aba bantu isa n'isa bashora kwimuka bakimuka bakajyana umwana wanjye sibyo ariko wowe ndabona ibintu uri gukomeza kubigira intambara kandi ibintu tugomba kubyoroshya ikintu cya mbere uriya France ntagishiraho ntagifata murenzi nabi urumva ubu ngubu navuga ko ubu ngubu France asiga mutinye rero sinzi impamvu ushaka kugira ngo ibintu bikubitase birangire kandi ushobora guteza ikibazo gikomeye cyane ikindi cya kabiri muze ugomba kumenya kuri ya mwana aracyari muto. Uriya mwana aracyari muto ku buryo hajemo ibibazo by'uriya muryango. Uriya makaramu akamenya ko umwana ataru. Haba hagiye kuvuka ikibazo gikomeye abantu bakwicara kuko uriya njyewe ndamuzi. Ndamuzi uriya mugabo. Wowe nuko utarabonana nawe. Ariko njye nabonanye nawe n'umugome. Uriyamu n'umugome ku buryo sinzi ko nabisobanura. Ni umugome aramutse amenye kuri uriya mwana ataruma. Ashobora guhita direct yica umuhungu wawe. Ashobora no guhita yica Florence. Agashobora no guhita yica uriya mwana. Niyo mpamvu nuhubuka gato uraza gukora iki? Uraza gukora amakosa. Ibyo ndabyumvise pe. Ewe reka nkubwire rero nona uburakari burangire sibyo uburancubije nyine uburakari bubaye nk'ubugabano ngaho se ngaho mbwira ngira inama noneho n'ubundi wajya kungira inama nzima kandi kabamo urabona ko twashatse ko Florence mugirana amasezerano akayaca
ahubwo ngiye ikintu ngiye gukora nukomeza kumvisha Florence ko akomba gukemura ikibazo cyakuzanye ushaka ayo masezerano ubundi ibintu bigahita bigira ute bikemuka ukisubira Yes John wapi mwana ngiye nta kiba kigenda kapisa ya ni ibibazo rwose aya ari ibintu byiza nabikubwira ariko ni ibibazo pe ya mani sigaye narabaye inganzwa mu rugo rwanje kabisa bibirenze no kuba inganzwa siko nabaye nkimbwa mani mu rugo n'umuntu w'umugabo witunze yani nkubwiye byamba kubimba mani yarahindutse niba nkubwiye ngo yarahindutse ubyumve hano bwa biri yabisanzwe oya beti No, ibyo byose natangiye kubona imico ye rwose ntarinze nyuma yuko Kongo agenda. Kongo yagiye iwabo. Akimara kunsezera nyine nibyo byatangiye umwana usuko sigaye songa ubugari ampagaze hejuru. Kanamubaza ati se bimeze bite kutaza kugumya kanshingaza hejuru mwana. Yani ibyo nyine n'ese nabigirane. Aya mibeza restaurant umva nago nagumye ndya mu restaurant sinabivamo. Abugira ngo mfese guno se gusonga umva. Aya ndabizi nyene n'ese miro hari kitigisha. Nabimenye gusonga, menya kumesa. None hari n'igihe azanira imyenda asanze ndi kumesa kanterera ngo ni mu mesere. Nkagira ngo yampaye ibyatsi nda. Ariko jyewe rwose niba nararongoye ntabyo nzi rwose birakabije beta afite agasuzuguro kajejeta beti asi nta kinyitayeho nta nkunda mbega sinzi yarahindutse wese ibyo gusa asokana n'abasheri atahavuga kuri amasheri sheri kuri telefone none hari n'icyo niboneye ntazi cyabanyiryaho shabanyizungurizaho aha nakomera Ya. Aya nzakomera mani bifite igihe bizarangirira bizashira. Uzaze tuganirize wenda wabona wanyuza batubera inzira y'amahoro muri uru rugo urakoze. Sawa mani hari bireka turekeraho mba ndi no kubisha kugenda yuko muze hatazana bimenya. Ko ntari. Tubonane ku mugoroba basi ngugurira kana. Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzaniye filime nshyashya isohotse aka kanya iyo menya series Anita afashe umwanzuro wo kujugunya umwana we ese niye mpamva mujugunye mwana wanjye wihangane umugabo wanjye agiye kuza kandi ntago yagusanga mu rugo yatwica na twembi wihangane mwana wanjye ntakundi byagenda Anita akomeje gushinjwa n'umugabo w'umusirikare ko ari gutabyara ko ari we ngumba gusundirira mu masiko tarajya kwa muganga ubwirwa n'iki niba ari ngiye cyane bari ufite ikibazo Anita mu muryango wacu wose ngiye rumba turabije nta muntu utabyara umuryango wacu twese turi bazima turabyara ikibazo birumvikana ni wowe ugifite Yiruba ndi muzima nubwo yenda narabona umwanya w'ugumera kuryo ariko icyo nkora cya mbere nuko isezerano dufitanye ndirinda ariko none nagiye ngo tuvugane turebe icyo gukora Tracy na Arno ubukwe bwari bugiye kuba none umwana abyivanzemo reka kunyina ifariko nta n'ukwezi gushize tuvuye mu murenge turi gupanga ubukwe bwuzuye nibi gutangiye kunyereka Tracy na turakuye umwana reka izo komedi zawe Naguanyisera Niba usubwenge tangira uvugishukuri. Vugishukuri cyo cyane. Kuko nimara kuzana umujinya nta kintu mutsobanura. Ese urashaka kumenya amaherezo y'ibi bintu? Uyu mwana biraza kugenda gute? Ese Korobat ashaka umwana byo biragenda bite? Tracy na Arno ese ukwe burakorwa? Byo nabyo se biragenda gute? Kuri cyane filme iri guca kuri YouTube channel yitwa The Same Blood TV ndakubwira yuko ari iyi channel iyi ngiyi yawe. Manuka gato urahita uyibona ubu wa mbere mu kuyireba. Vinha hoje. Você comprou o quanto com o galho? Pampa e o que for de cenoura.
ubyara witeguye iyo menya series.